ke no no tuhazenguruke hose binde ntago ntago ari nzayiko turi kubyina ure gusunda mali ari kubangurira mali ari kutsunda wowe bishimba karungi bo muni pemwese iyo tujye gukora sport turabanza tugakora icyo bita stretching stretching rero ifasha iki mubiri wacu stretching ituma umubiri wacu witegura kubona gukwakira izindi siporo ziremereye kubera ko stretching n'utuntu dusiporo koroshye bwo kugira ngo umubiri wawe nyine urambuke nyine witegure kwakira siporo ibyo turabyumvikana ariko mbere ya byose mbere yuko dutangira iyi siporo ndagira ngo mbabaze ubundi mwebwe ko buri muntu wese akora siporo bitewe n'intumbero cyangwa se n'uburyo we ashaka kuba ateye muri we hari uburyo ushobora gukora siporo byo kugira ngo umubiri ubeho neza ko twese turabizi ko siporo ari nziza ariko rero nanone twebwe abasiporotifu tuba dufite uburyo dushaka kugaragara nyine nk'abantu bakora siporo urugero keza urifuza gukora iki ku mubiri wawe kongera tukagenda tujya turebe usa nk'uwunama urugora nawe katajya noneho we Alice urashaka gukora iki ku mubiri wawe ni iki wumva wishimira nyine ko uburyo ushaka kugaragara ok ngewe ndashaka kugabanya amaboko no gukora ikintu no gukora ikintu nawe hindukira noneho dutani ruso uraza kumfasha ku bijyanye n'ikibuno uraza kuza kumfasha noneho twagiye tubanze mbere na mbere dukore icyo bita stretching uraza kumanuka gutya dukore kumano kongera tuzamuke urabona ukuntu ndi kubikora umugongo wawe umekinga shuwa ko urambuye twagiye rimwe kabiri gatatu hejuru hasi twagiye hejuru ntabwo bari kunama neza koke ok twagiye hasi uvuga ngo urunama neza uwo mugongo hazemo dodari uyu mugongo iri ntabwo aritegura ni umugongo bikore birakunda gerageza gutyo byakunze aha nawe iri ntabwo ari batirya rya ntuza unamamo gakeya gira uwo mugongo wikunamisha amaguru unamisha kino gutya umutwe hejuru ntabwo nshaka ino dodani n'ubwo nkambara kaso kingwe dukomeze siporo twagiye ntabwo ndi kubona ko muri kubikora neza hawe ok manura umugongo uname neza arapira kakiro ikariso yingo batongera kuyibona hano haba hagomba kuzamo dodani uko niko umugongo umera nawe uyu mugongo si ngushaka hejuru noneho n'amavi ntimuyahine amavi nayo si nimuyahine kuvunika nibyo bivamo kwa gutera neza ntabwo wagira mu nda zeru utabikoreye urabikorera niba ushaka kugira ikidakimeze nk'aho unywa imisururu nta kibazo urava hano ugende ariko niba mwanyishyuye amafaranga yanyu ubwo ngomba kurwanya iyo misururu twagiye ubungubu noneho igikurikiyeho muri kunyumva ariko igikurikiyeho tugiye gukora ninde wambwiye mu nda hano ariko mbere na mbere ugomba kugabanya igikoma n'imisururu ntacyo twagiye hasi twese buriya siporo nziza wese ko umukobwa ngo akora siporo ibere ryaraguhe rikongera rigahagarara ryatangiye guhagarara turi kugabanya hehe twagiye tubanze kwanza tumenyereza amaboko twazamutse rimwe kabiri gatatu munda mwivuge munda rinda akora neza agabanya inda indi uri kuyizamura hejuru ukajyana mu kirere ariko nda asisitanti koci njye iri gawe turaza gusebya njye nta kibazo kiri mureke muri siporo ntabwo ushwana kubaho ninde gutuma akora siporo ntongere kumara wowe masikini nawe ngo akuze inda akaba gutya niwe wacya wewe oya nimba ari gukora inda ugenda gutya akabujya mu ino urabona uri kuba ngubi kuba ngubi kuba ngubi kuba gaji mureke dukore siporo zatuzanye dutane nyine mubuze kuvangira abantu ntacyo na arafasha n'ubundi arafasha umuntu wose no mu muvura w'umutoza ajyemenye naho afata no mu muvura w'umutoza akora siporo cyangwa reke dusakuze gukora oya dukore nyine ariko bamenye ko no mu ikinamico aho musayidize jando ndiye na musagarandirije ese urinde muri aho njyewe ndi musagarandirije aho uri musayidize jando twagiye noneho zikurikiye tugiye kugabanya hehe mu nda twagiye tugiye kujya iburyo tugaruke ibumoso sibyo niturangiza noneho hose tuhakore
ngo turahera he ako ko karoroshye ni iburyo ibumoso ugata none ugenda hose twagiye mu mezi nka barimo kubyira kandi mujye mukora sport mu buryo bwacu ni hehe uratubwira ibyo bwacu ni ngose bwacu asha uyu mutimba afite amagambo menshi uhera iburyo bwe ntabwo ari bwo buryo bwacu ase wacu none se sport uhera uhera okay mureke mureke twumvikane ni ngenda gutya mu gihano ni ngenda gutya mu gihari hari cyo bitwaye okay twagiye rimwe kabiri gatatu twagiye hano iburyo aha tugendere rimwe kugira ngo sport zibyuhe ese ndo wakeje wakeje ariko rero tugiye tutatanye kina kugusumba no kunyegera urumva utari kumva tutatanye cyane ntabwo byabari sawa none ndako gukora sport genye dukore nta kibazo uzi kuri muraburana n'abakiriya harya n'abakiriya urashize none waruze ngo turi kina amafaranga yacu twishyura amafaranga mwara yishyura umva tugiye twagiye okay kwagiye magambo makeya iburyo ibumoso okay noneho tuhazenguruke hose inda ntabwo ntabwo ari inzara turi kubyina urari gusunda amande ari kubangurita amande ari kubyunda wowe bishimba karungi twagiye noneho ubu ngubu tugiye gukora iki amaguru twagiye uzamura akaguru ewe okay zamura zamura neza ukageze nibura hano hano nibura harabahanze sibyo hari n'ukuntu ushaka kuzamura ukuguru ukumva none nk'uyu nguyu kugira ngo tubikorane wowe ndaza no kukwica none ndi assistant coach niyo mpamvu ngo reka reka dufashanye twese niyo mpamvu uzamura akaguru cyangwa ukwenda sibyo uzamura akaguru hey ugiye mu gihe cyangwa ugiye kunzamura akaguru uzamura akaguru wibigira intambara mani wowe uzamura akaguru kagize gutya gira gutya ushaka kuzana akaguru nanjye nkashika nta muteka akaguru kandi no gutya kugira ngo akabe kazamura abona ko hasi sibyo reka guseka turi muri siporo bana ndagutega akaguru kuko ndi muri siporo muri siporo ndi financially nako ndi physically stable sibyo ndashyira akaguru hano ndankangaye ehe n'umwe rero ehe uri gukora akaguru rero ehe gutya ni byose umeze neza noneho ni kibuno ntukakizunguze gikatira ariko wingu nese no kubita umuntu gukubita umuntu ntabwo ndi wowe negeze wangu batoze noneho ndi tani gatatu kane gatatu kuko ari kumvuna humura humura ako se abantu bazire muri siporo nibwo kuki bamaherwe ntago twishura ari kumvuna coach ntago twishura nese abona bakoze ari kumvuna hagaraje wagarani none ndimbere kwanje aba bakuru kwabo ndabwo twishura ukuri kwa uki hagara aho ngaho ndabwo coach ni no dusezeranye gira kano naka ngaka gitu twagiye none no tugiye gukora haha ndi mu ya birakunege nawe Gizara! Poi zamura bineka ni kaka kaka neje ta. Be seje ni na. Kugira ngo tureko biri kugenda. Oye tujye gukora sport kubera ko nizo zatuza. Nyine muri sport to tugomba gukora sport. Uva ngo wowe ngwe no fashe ngwe no. Ako so wowe wa. Ah, urashize no. Nise je wa kuri wese ari gishu. Muri wese reka twigishanye. Ya nawe. Ya mpa. Ese ko si wowe ufanye nise je. Ubanze reka nange tusozanye abagwe. Ntari kukwigisha se. Ya kwigisha. Gukora sport gute turimo gushwa. Yego, turimo gushwa. Kwanza tonze tubinshuti kubera ko sport. Ni kuvuga ngo niyo mpamvu ari coach na assistant coach n'umwuka. Ubwo wari no kunsa kuriza pe. Mwumve kwa kato siporo na kanu munajia mwijishi mwenye mtu kenjo wa siporo na gari namba base wajiu kore shwa omungi sibje vya abisa kujia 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 alo bosa ni mwri siporo dekera telefoni siporo zuyu musi tuzi kendo ta wena gwe nukupa ngo buri wese kore uyu muhungu ya kutu kwa chafu mwri buri wese kore shuwe buri wese kore shuwe nagerega ari ngombwa sport nje kose nje nditangiye nje mu bimuga onya buretse gutaha nje ariko mbeguganiriza mugenda ko ari kugana no kuvuga ngo nje ntago mbasha kugira amafaranga yawe wase wase kumwita wenyine nje kura wowe rekura kwati nje mutoze nje kuvuga ngo ni wowe ngiye kukwigisha na boss yishuri nje kibazo wowe danizo ndi nabyo ni nabyo uzino bwe danizo nje amaboko yawe tugomba kuyagorora urumva tugomba kugorora amaho wagikura wagikura wowe ntago rika mfasha ku sport na nateguye gutya abantu bishwanira no gutya kezo bayi aramfunye ni kuvuga ngo nje cyane kumubwira ni kuvuga ngo ugorora amaboko ugorora amaboko buretse Sisi polisi araje. Nikani gorora amaboko yawe. Wowe mfite nyuma nakunakwica.
gahunda sigaye ubu ngubu ni siporo zoroshye arizo bita yoga. Bagiye mwicare mu kwanzura uricara ukabanza ukamedita. Yego. Hano niho burimo none utangira kwiyumvamo none umubiri wawe wose uri kuwumva. Wumve ko ubwonko bwawe buri connected n'umugongo kubera ko ni ibintu biba bigomba kujyana. Ukumva ko aho coach. Hey, Jesus Christ. Aho coach. Okay. Nuko ngo umugongo urambure kuburyo wumva kuri connected n'ubwonko bwawe. Uri kubyumva? Tanizo urabizi. Ndabizi nanwe zo wanyu. Uri kwiyumva neza? Ndikuvunika. Oya nta kuvunika, nta kuvunika. Umve ko. Yesa wafatiye. Tanizo rongera kumora. Okay. Wati wa gukora uyu mwe nanye ngaguru. Uri ko ukiha ukumfashe nawe. Reka nago dukeneye umukoci. Niba wuzi ko tutakwishura. Na sister twanjye reka bado. Oya na sister twa dukeneye. Uri kumva umugongo umeze ute? Wo gume ugumurambuye. Okay. Ah, yeah, I'll go. Eh? Ah. Coach, why are you telling me to coach? Why are you telling me to coach? Yeah. Coach, I'm here. Can you tell me to coach? Yeah. You're going to be fine. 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 Kutumunanjira tumure Nubwo mfite ikirenge nk'icyaro itari ariko kutumunanjira tumure Kwagiye Kwagira bwonongi Ariko koko kino mu koko kwa nyina uhari Wasoje ongera wicare kwa kundi wumve ko umeze neza ikirenge Hayi nuko nubagira gutya koko urumva mana meza ate Ni meza biraryoshye Eh Ati ko byumva Kocha nuko nubagira gutya bakarambira imyata ata. Ibyo turata tubikomekezaho. Keza bugira gutya mu rwego rwo kunanura imyata ata no kugira. Gira gutya ariko biracisha kuka. Okay, kwagiye rero. Kunanura imyata ata. Kongera twicare kwa kundi tumedita. Eh, ya meditation. Okay. Uyu mugongo ni wo nshaka ko urambuka. Giza! Nuwumve ko. Iyo wicaye gutya n'ibicece byo mu mpande biragenda bikashira burundu. I'm going to go to the house. Nikibazo cyabanje amagambo hakaganira na madam ko. Ikoreye. Nese coach akasika kapfu. Ndakubaza abantu usobanurira hari ibi bya sport libigenda gukabasikije ku ruhande. Ku ruhande rukoreye. Ruhande ku ruhande tubiganire. No. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house.
basubize. Nje twa mu cyakora siporo ubutaha. Nta gifite bishoboka coach. Biragenda gute iyo mikino utayinzana? Utayinzana. Ukese ku mise. Nese munagira ngo nkuri kinice bibice bitatu. Ese undi mwe muvuye. Umugore nasubire mu rugo. Ubundi twe dasubira mu rugo njanye umugabo wanjye. Turanyumva neza. Niba waramukunze munyishyura umutware. Icara basi batozo hari. Inde wicara. Inde wicara. Icara hari. Ushobora gukemura bindi bibazo ngatugataha. Sporo n'ubutaha.